Haleluya, haleluya, amamara Kristo, haleluya, shimwa Yesu, haleluya, singizwa Mwami, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, himbazwa Yesu, oh, haleluya, amamara Kristo, oh, haleluya, ishyirwa hejuru Yesu, oh, haleluya, singizwa Mwami, oh, haleluya, turaguha icyubahiro Kristo, oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, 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 shimwa Yesu, haleluya, amamara Kristo, haleluya, yo haleluya, haleluya, singizwa Mwami Yesu, haleluya, oh, haleluya, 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 shimwa Yesu, haleluya, oh, haleluya, haleluya, shimwa Kristo, haleluya, oh, haleluya, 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 oh, haleluya, haleluya, shimwa Yesu, haleluya, amamara Kristo, haleluya, shyirwa hejuru Mwami, haleluya, oh, haleluya, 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 shimwa Yesu, haleluya. Oh, haleluya, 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 shimwa Yesu, haleluya, amamara Kristo, haleluya, shyirwa hejuru Mwami, haleluya, singizwa Yesu, haleluya, oh, haleluya, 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 uri Imana nyamana, haleluya, ntawe uhwanye nawe Yesu, haleluya, turakwamamaza Kristo, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe, haleluya, uri umunyembaraga, haleluya, urakomeye, haleluya, singizwa, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe, haleluya, uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, urakomeye, oh, haleluya, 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 uri Imana isumba byose, haleluya, uri Imana ikora ibikomeye bitarondoreka, haleluya, uri Imana nzima, haleluya, uri Imana idasanzwe, haleluya, ugira neza, haleluya, uratangaje, haleluya, oh, izina ryawe turaryubashye, haleluya, turakwamamaza, turakwamamaza, haleluya, izina ryawe niryamamare, haleluya. Oh, haleluya, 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 turagusingiza Kristo, haleluya, yo turashyira hejuru izina ryawe ryera, haleluya, oh, haleluya, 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 turavuga kuri Imana nyamana, haleluya, turavuga kuri Imana idasanzwe, haleluya, turavuga imirimo yawe ikomeye, haleluya, oh, haleluya, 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 turamamaza gukomera kwawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza ubutware bwawe, turamamaza ubudahangarwa bwawe. Oh, haleluya, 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 singizwa Kristo, haleluya, amamara Mwami w'abami, haleluya, singizwa Yesu Kristo w'i Nazareti, haleluya, izina ryawe nirihimbazwe, haleluya, izina ryawe niryamamare, haleluya, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri icyubahiro cyacu, oh, haleluya, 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 uri amahoro yacu, uri imbaraga zacu, ntitunyeganyezwa, oh, haleluya, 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 ntawe uhwanye nawe Yesu, haleluya, urakomeye, haleluya, izina rye rihimbazwe, haleluya, uri Imana ikora ibikomeye bitarondoreka, haleluya, singizwa Mwami, haleluya, amamara Kristo, haleluya, yo haleluya, haleluya, turamamaza gukomera kwawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza imirimo yawe, turamamaza kuri Imana, oh, haleluya, haleluya, izina ryawe nirishyirwe hejuru, oh, haleluya, haleluya, izina ryawe niryamamare, oh, haleluya, haleluya, Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe niryamamare. Oh haleluya, haleluya. Imirimo yawe ntirondoreka. Oh haleluya, haleluya. Urakomeye Kristo, urahambaye Uwera wa Isiraheli. Oh haleluya, haleluya. Yesu we, turirata ubuntu bwawe. Haleluya, haleluya. Turirata icyubahiro cyawe. Haleluya. Turirata ineza yawe. Haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Imirimo yawe Mwami iratangaje. Haleluya. Oh haleluya. Kuko uriho. Oh haleluya. Natwe turiho. Oh haleluya. Kuko uri umunyembaraga, natwe turi abanyembaraga. Kuko ukomeye, natwe turakomeye. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Izina ryawe ryamamare, izina ryawe rishyirwe hejuru. Oh haleluya, haleluya. Uri uwera, urakomeye, urahambaye, ugira neza. Oh haleluya, haleluya. Izina ryawe turaryamamaje Kristo. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Uri Imana yacu. Oh haleluya, haleluya. Singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe ryamamare, izina ryawe rishyirwe hejuru. Haleluya. Iyo dushyize izina ryawe hejuru Kristo, ibindi bifite amazina akomeye mu buzima bwacu bitagukomokaho biramenagurwa, irarimburwa. Oh haleluya, haleluya. Nonaha Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti, turashyira izina ryawe hejuru kugira ngo ibindi byose birimburwe. Oh haleluya. Singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, haleluya. Izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe ryamamare. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya. Turamamaza kugira neza kwawe. Oh haleluya. Kuko uri mu ruhande rwacu ntacyo tuzaba. Oh haleluya, haleluya. Kuko uri mu ruhande rwacu turakomeye, kuko uri mu ruhande rwacu Kristo turarinzwe. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Imana y'inyambaraga, Imana ikomeye, Uwera wa Isiraheli, ibyirato byacu. Oh haleluya, haleluya. Uri amahoro yacu, uri imbaraga zacu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Umunyembaraga, Imana ikomeye, Uwera wa Isiraheli. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya. Ibindi byishyiraga hejuru byamburwa ubutware, byamburwa imbaraga, byamburwe gukora, byamburwe intebe. Oh haleluya, haleluya. Ukomeze usingizwe mu buzima bwacu, ukomeze usingizwe mu mibiri yacu, ukomeze usingizwe ku mazina yacu, ukomeze usingizwe mu mayerekwa twerekwa, ukomeze usingizwe mu nzozi turota. Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana ikomeye, Uwera wa Isiraheli, ukomeze usingizwe mu mazu dutuyemo, ukomeze usingizwe mu mishinga dufite. Oh haleluya. Wamamare, usingizwe, ushyirwe hejuru. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Umunyembaraga, Imana ikomeye, Uwera w'ukuri, Imana ishobora byose. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Turamamaza gukomera kwawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza imirimo yawe, turamamaza ubutware bwawe. Oh haleluya. Turavuga ngo singizwa. Oh haleluya. Ibindi bimenagurwe, singizwa mu mibiri yacu, ibyagendagendaga mu mibiri yacu birimburwe, singizwa mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Ibyagendaga, Uwera wa Isiraheli, singizwa ibyagendagendaga mu magufa, mu misokoro, mu mitsi, mu maraso yacu, bimenagurwe twumva tureba. Oh haleluya. Singizwa mu mago yacu, singizwa Mwami w'abami mu mishinga yacu, singizwa mu mabizinesi yacu, singizwa Mwami. Oh haleluya. Muri buri kintu cyose dukoresha amaboko yacu, turavuze ngo singizwa. Oh haleluya. Amamara, shyirwa hejuru. Iyo ushyizwe hejuru Mwami, abanzi bacu baratatana. Iyo ushyizwe hejuru, Ibyari ibihangange byamburwa ubutware n'imbaraga n'icyubahiro cyabyo. Singizwa rero Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Singizwa mu bigega byacu, byaba ibigega by'amafaranga, byaba ibigega by'ibyo kurya, byaba ibigega by'ubundi butunzi, byaba ibigega by'imyambaro, byaba icyitwa ikigega cyacu cyose. Turavuga ngo wamamare no mu bigega byacu, usingizwe, ushyirwe hejuru. Haleluya. Maze ibindi byishyiraga hejuru bimenagurwe byose. Haleluya. Mu izina rikomeye rya Yesu Kristo turamamaza gukomera kw'Imana yacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu yamamare. Haleluya, haleluya, haleluya. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu yamamare. Haleluya, haleluya. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu yamamare. Haleluya, haleluya. Ibitwiyitirira birimburwe. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu. Haleluya, haleluya. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu yamamare. Haleluya. Turamamaza gukomera kw'Imana yacu niyamamare. Haleluya. Imana ikomeye, Imana ibohora, Imana ikiza, Imana ibatura, Imana nzima. Haleluya, haleluya. Umunyembaraga, Uwera wa Isiraheli. Haleluya. Ibyiringiro byacu. Haleluya, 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 haleluya. Singizwa, amamara, ishyirwa hejuru. Haleluya. Ntihagire ikindi gishyirwa hejuru Mwami. Oya, oya, ntihagire ikindi gishyirwa hejuru. Oya, izina ryawe rikomeye ribe ari ryo rikomeza kwamamara no gushyirwa hejuru. Haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya. Izina ry'Imana yacu rikomeze gushyirwa hejuru cyane cyane cyane. Haleluya. Turacyasenga Imana rero. Turagira ngo duhuze ubuzima bwacu n'amaraso meza ya Kristo, amaraso mazima, amaraso atubohora, amaraso aturogora, amaraso atweza, amaraso adukuraho imyanda. Haleluya. Nagira ngo rero duhuze ubuzima bwacu n'amaraso meza y'umwana w'intama w'Imana, amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Reka rero duhuze ubuzima bwacu n'amaraso meza ya Yesu, kugira ngo icyo Satani yagufatiragaho tukirimbuze amaraso ya Kristo. Icyo yakwandurishaga nacyo tukirimbuze amaraso ya Kristo. Hanyuma n'ibituruka muri kamere yawe mbi, ibituruka muri kamere zacu mbi nabyo tubimenaguze amaraso ya Kristo. Ijambo ry'Imana rirabitubwira mu Befeso igice cya 7, dukunda kuhakoresha. Abefeso igice cya 1 umurongo waho ni wa 7. Amaraso Yesu Kristo yaraducunguye, yaratubohoye. Haleluya. Amaraso ya Yesu Kristo yaraducunguye, kandi amaraso Yesu Kristo yaratubohoye. Haleluya. Turashaka rero ko haleluya, amaraso Yesu Kristo twongera kuyahuza n'imibiri yacu nonaha, hanyuma tukamenagura icyo umwanzi Satani aturegesha, icyo umwanzi Satani atwandurisha. Haleluya. Ibyo abagome badutongera, ibyo byose bigomba kumirwa n'amaraso meza ya Kristo. Haleluya. Ku ruhande rwacu tugomba gukomeza tuba beza. Haleluya. Ikindi nuko haleluya, ikindi nuko haleluya, amaraso Yesu Kristo aratuvuganira, atuvuga neza, aradutsindishiriza. Haleluya. Reka rero tuyahuze n'ubuzima bwacu. Mwami Yesu Kristo, haleluya, turahuza ubuzima bwacu n'amaraso meza ya Yesu Kristo, amaraso abohora, amaraso atweza, amaraso atubatura, amaraso adukuraho umugayo. Haleluya. Ni amaraso meza, Ni amaraso Yesu Kirisito w'i Nazareti. Oh haleluya! Ayo ndayahuza n'umwuka wanjye, umwuka wanjye ubohorwe, ukurwe mu myanda y'ikuzimu. Amaraso ya Yesu Kirisito ndayahuza n'umwuka wanjye. Oh haleluya! Umwuka wanjye ubohorwe. Oh haleluya! Ukurwe mu myanda y'ikuzimu mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Oh haleluya! Nonaha nongere kwezwa, nonaha nongere kubohorwa. Oh haleluya! Amaraso ya Yesu Kirisito, oh haleluya, abohora ubugingo bwanjye. Haleluya! Ndongera nanone kubohoza ubugingo bwanjye, ndabubohoresha amaraso Yesu Kirisito. Ndabohoza kandi ingingo z'umubiri wanjye, ndazibohoresha amaraso ya Yesu Kirisito. Nonaha mu izina rikomeye rya Yesu, ndavuga ngo mu mbaraga z'Imana, ndavuga ngo mu cyubahiro cy'Imana, ndavuga ngo mu kwera kw'Imana. Oh haleluya! Mbariho ngaragarira, mbariho mbonekera. Oh haleluya! Amaraso meza ya Kirisito angaragareho, mbohorwe mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Ndagotomera amaraso ya Kirisito agendagende mu mitsi, agendagende mu misokoro. Oh haleluya! Agendagende mu ngingo z'umubiri wanjye. Amaraso ya Yesu Kirisito abahora ingingo z'umubiri wanjye, abahora ibitekerezo byanjye, abahora akanwa kanjye n'ururimi rwanjye. Amaraso Yesu Kirisito abahora amaboko yanjye n'ibiganza byanjye. Amaraso Yesu Kirisito abahora ibirenge byanjye, abahora amaguru yanjye mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Ndavuze ngo mu izina rya Yesu. Oh haleluya! Amaraso yawe Mwami abahora ingingo z'umubiri wanjye. Amaraso yawe Yesu abahora ingingo z'umubiri wanjye. No haleluya! Ndagotomera amaraso ya Kirisito amenagure buri kintu cyose cyagendagendaga mu mubiri wanjye kivuye kuri Satani mu izina rya Yesu. Oh haleluya! Ndagotomera amaraso Yesu Kirisito arimbura imbaraga z'ikuzimu ziyitiriraga umubiri wanjye. Ndagotomera amaraso Yesu Kirisito amenagura imitongero yarindiho yanduza ingingo z'umubiri wanjye. Ndagotomera amaraso Yesu Kirisito angaragareho ibindi byose byanyanduzaga birimburwe, bimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kirisito. Abefeso 1:7, niwe waducunguje, niwe waducunguye kubw'amaraso ye. Oh haleluya! Ayo maraso Yesu Kirisito yaducunguye agaragare ku buzima bwanjye, agaragare ku ngingo z'umubiri wanjye. Oh haleluya! Mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Amaraso yawe Mwami abahora ubuzima bwanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye, abahora umwuka wanjye. Oh haleluya! Imyanda y'ikuzimu imirwe bunguri n'amaraso ya Kirisito. Ibirego by'umwanzi Satani byari biri ku buzima bwawe bimenagurwe n'amaraso meza ya Kirisito. Oh haleluya! Imirimo ya kamere mbi, kamere yanjye y'umuntu, oh haleluya, iyo nayo imenagurwe n'amaraso meza ya Kirisito. Nongere kuba nejejwe, mbohowe cyane mu maraso ya Yesu. Oh haleluya! Mbohorwe, nezwe, mbaturwe, nkurwe w'umwanda. Oh haleluya! Amaraso ya Yesu abohora ubugingo bwanjye. Amaraso ya Yesu abohora ingingo z'umubiri wanjye. Amaraso ya Yesu, oh haleluya, ambohore nonaha mu izina rikomeye rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Oh haleluya! Abefeso 1 umurongo ni uwa 7. Ndavuze ngo amaraso yawe meza abahora ubugingo bwanjye, abahora umwuka wanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Nongere kubohorwa, nongere kwezwa. Ndagotomera amaraso ya Yesu Kirisito kugira ngo icyo umwanzi Satani yamfatiragaho cyose kimenagurwe mu izina rikomeye rya Yesu. Ndagotomera amaraso ya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Kugira ngo ibyari umwanda w'ikuzimu mu ngingo z'umubiri wanjye bikurweho, bimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kirisito. Ndagotomera amaraso ya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Kugira ngo amire, akureho, arimbure burundu. Oh haleluya! Ibyo Satani yanyandurishaga byose. Oh haleluya! Mwami w'abami, amaraso yawe nanyuhagire, ndera, ndezwa, Ndatungana, ndahumanurwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Guhumana kose kwari kundiho kurimburwe n'amaraso Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Ndavuze ngo guhumana kose kwari kundiho kumenagurwe n'amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Haleluya. Amaraso ya Yesu. Haleluya. Ahumanure, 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 ahumanure ingingo z'umubiri wanjye. Umwuka wanjye ndawubohoza wezwe mu maraso ya Kristo. Ubugingo bwanjye ndabubohoza bwezwe mu maraso ya Yesu Kristo. Ibitekerezo byanjye ndabibohoza byezwe mu maraso ya Yesu Kristo. Ingingo z'umubiri wanjye ndazibohoza zezwe mu maraso ya Yesu Kristo. Satana buri cyamfatiraho nonaha kuri ino tariki, Satana buri cyamfatiraho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Turavuze ngo amaraso ya Kristo atweze, maze Satana buri cyadufatiraho. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Imana yacu ikomeze kubahwa cyane, kandi amaraso ya Kristo akomeze kutugaragaraho. Hanyuma icyo umwanzi yashakaga gukora ku buzima bwawe no ku buzima bwanjye kimunanire. Icyo umwanzi yashakaga gukora, haleluya, kimunanire, kimuyobere, bimuyobere. Haleluya. Amaraso ya Kristo rero akomeze kudutunganya buri muntu wese aho ari. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso meza ya Kristo. Haleluya. Amaraso meza ya Kristo akomeze kutubohora. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana yacu niyamamare cyane cyane cyane, ikomeze gushyirwa hejuru. Turacyasenga rero, turi kumenagura indwara. Indwara nizo turi kumenagura. Haleluya, haleluya. Turi kumenagura rero indwara, turamenagura indwara z'intererano. Haleluya. Indwara z'intererano. Reka turebe gato ijambo ry'Imana riba muri Yesaya 53. Yesaya yabonye Kristo amubonera kure cyane, mu bice 53. Yesaya 53, umurongo waho ni nk'umurongo wa 5 cyangwa wa 6. Reka turebe. Yes, ni umurongo wa 5. Yesaya 53 umurongo waho wa 5 haravuga ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Rero urabona yuko haleluya, Imana yeretse Yesaya ibintu bikomeye Yesu ataraza. Imwereka yuko umucunguzi naza azikorera ibyaha byacu, agashenjagurwa kubwo gukiranirwa kwacu, ngo igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we. Akabona yuko igihano kiduhesha amahoro kizajya kuri Kristo, agahanwa igihano cyari kidukwiriye, twebwe tukaba amahoro. Haleluya. Hanyuma muri ya mibyimba ye cyangwa muri bya bisebe bye, uko bagenda bakubita bashwanyaguza umubiri we, twebwe tugakira. Haleluya. Iri jambo rijya gusa n'irindi riba muri Petero wa mbere 2:24, wenda naho twahareba. Petero wa mbere 2:24 naryo birasa, riravuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we, Abibambanwa ku giti, oh my God, ngo kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko tubeho ku gukiranuka. Imibyimba ye niyo yabakijije. Urumva rero ko igihe bakubitaga Yesu Kirisito, yari afite intego yo kugira ngo mu mibyimba ye, mu bisebe bye, dukire indwara. Rero urumva yuko dufite uburenganzira bwo gukira indwara. Oh haleluya! Rero twaraye tumenagura indwara za karande. Ubu ndashaka ko tumenagura indwara z'intererano. Oh haleluya! Turakoresha the same operation. Turasengera ibiganza byacu by'iburyo. Reka dusengere ikiganza cyawe cy'iburyo. Oh haleluya! Ongera usengere ikiganza cyawe cy'iburyo, tugihindure umuriro w'umwuka w'Imana, umuriro ukiza, umuriro ubohora, umuriro ubatura. Oh haleluya! Rero izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito rikomeze guhabwa icyubahiro. Zamura ikiganza cyawe cy'iburyo, uzamure ikiganza cyawe cy'iburyo, tugisengere. Haleluya! Tugihuze n'umuriro ukiza indwara w'umwuka w'Imana. Uravuga ati: "Mu izina rya Yesu, ikiganza cyanjye cy'iburyo ndagisengera mu izina ryawe ryera, Mwami. Ikiganza cyanjye cy'iburyo ndagisengera. Haleluya! Ndagihuza n'umuriro, umuriro w'umwuka wera, umuriro ubohora, umuriro ukiza, umuriro umenagura ugashiririza indwara mu moko yazo yose. Wa kiganza cyanjye we, ihinduka umuriro ukongora indwara, ukongora ibitero by'ikuzimu, mu izina rya Kirisito Yesu." Utu kuboko kwanjye kw'iburyo ndaguhuza n'ukuboko k'umwuka w'Imana kugira ubutware n'imbaraga bikiza, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya, amen. Ikiganza cyawe rero twagisengeye. Uragishyira ku mutwe wawe hariya mu gihorihori hejuru, hariya mu mutwe hejuru. Urakirambika ku mutwe wawe, tumanure umuriro w'umwuka wera inshuro 7 muri wowe, umuriro ukongora indwara, umuriro ukongora indwara z'intererano, niko tuba tuvuga. Haleluya! Shyira rero ikiganza cyawe hariya ku mutwe, hanyuma tumenagure indwara. Mwene data, wibuke yuko turimo dusenga kugira ngo umwaka uze kurangira tumeze neza, dutangire undi tumeze neza. Rero mu mubiri wawe ntugomba kugendana ibirwara. Ntabwo ugomba gusoza umwaka urwaye, nta nubwo ugomba gutangira undi urwaraguritse, oya. Njye nawe rero dukoranye n'umwuka w'Imana, tugomba gusenga tukamenagura ibyo birwara. Si ngombwa ngo ube wiyizeho ikintu runaka urwaye, oya. Ahubwo turacleaninga imibiri yacu, dukuremo ibyo birwara. Haleluya! Ubuntu bw'Imana rero, haleluya, ubuntu bw'Imana rwose butubeho, dukomeze dukira. Ngaho shyira ikiganza cyawe rero hariya ku mutwe wawe hejuru, aho bita mu gitwariro cyangwa se mu gihorihori, hanyuma tumenagure izo mbaraga z'umwanzi Satani zitwa ibirwara by'ibitererano. Nabara gatatu rero, tumanuremo umuriro w'Imana. Rimwe, kabiri, gatatu. Uravuga uti: "Ndamanura umuriro w'umwuka wera w'Imana, umuriro ukongora indwara z'intererano, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti." Utu umuriro w'umwuka w'Imana ukongora indwara z'intererano numanuke mu bwonko bwanjye, numanuke mu ngingo z'umubiri wanjye, ugende mu magufa no mu misokoro, ugende mu mitsi, mu maraso, umanuke ugere no mu bworo bw'ibirenge byanjye. Uti: "Ndamenagura indwara z'intererano mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti." Uti: "Ndamenagura ibicaniro bizira binteza indwara, bishaka kumpindura igitambo cy'abadayimoni." Uti: "Nabyo ndabirimbura, ibyo bicaniro ndabirimburana na ba nyirabyo." Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uti mbohoke, izina rya Yesu. Iyo ni inshuro ya mbere. Inshuro ya kabiri, uti mu izina rya Yesu ndamanura umuriro w'umwuka w'Imana ukongora ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu, kuva mu mutwe wanjye kujagajaga ingingo z'umubiri wanjye hose, kugenda ukagera mu birenge byanjye, mu bworo bw'ibirenge byanjye. Uti nihagera umuriro ukongora indwara z'intererano mu izina rya Yesu Kristo, uti mbohoke. Uti ibicaniro binteza izo ndwara na ba nyirabyo, uti ndabatwicisha umuriro ukongora mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya, haleluya. Uti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uti ndamanura. Iyo ni inshuro ya gatatu. Uti ndamanura umuriro ukongora w'umwuka w'Imana, wa wundi ushiririza ibirwara by'ibitererano. Uti mu izina rya Yesu Kristo, uti uwo muriro unyuzure. Uti ndamenagura imbaraga z'ibirwara by'ibitererano. Uti byashakaga kumfata mpiri mu mpera z'umwaka, nambukiranya umwaka mushya. Uti mu izina rya Yesu, icyitwa indwara cy'igiterano cyose kirimburwe. Uti kandi ibicaniro bizira binteza izo ndwara na ba nyirabyo, uti ndabikongoza umuriro w'Imana, ba nyir'ukubikorera no ba nyir'ukubikoresha, uti nabo ndabakongoza umuriro w'Imana. Uti mbohoke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Inshuro ya kane, ugifashe ku mutwe wawe, washyizeho ikiganza twasengeye kiri kwaka umuriro w'umwuka wera, uti ndamanura umuriro w'umwuka w'Imana, uti ndawumanura mu ngingo z'umubiri wanjye. Uti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uti ndamenagura indwara z'intererano. Haleluya. Umuriro unyuzure mu magufa, umuriro w'umwuka wera unyuzure mu misokoro, mu mitsi, mu maraso. Uti ndamenagura imbaraga z'umwanzi Satani. Uti ndamenagura imbaraga z'umwanzi Satani, izo zigaragara nk'ibirwara by'ibitererano. Uti bimenagurwe, umuriro uve mu mutwe wanjye ugendagenda ugere no mu bworo bw'ibirenge byawe. Uti maze mbohoke. Uti ndasenya ibicaniro bizira na ba nyirabyo babikorera bakabikoresha banteza indwara. Uti ndabimenagura mu izina rya Yesu Kristo, ntabwo ndo kurwara mu izina rikomeye rya Yesu. Oh, haleluya, oh, haleluya. Inshuro ya gatanu rero, uti mu izina rya Yesu Kristo ndamanura umuriro ujagajaga ingingo z'umubiri wanjye hose. Haleluya. Mu izina rya Yesu, umuriro ukiza, umuriro ubahora, umuriro ushiririza ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu Kristo. Uti nibimenagurwe mu izina rya Yesu, nibikongorwe mu rukongora w'umwuka wera, kuva mu mutwe wanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye. Uti mbohorwe, ibitererano birimburwe, indwara z'intererano zirimburwe, indwara z'intererano zirimburwe. Oh, haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya. Uti mbohorwe, mbohorwe rwose. Uti mbohorwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uti mbohorwe mu izina ribohora, mu izina rizima, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya. Inshuro ya gatandatu rero, uracyafashe rero ku mutwe wawe, turimo turakilininga imibiri yacu. Haleluya. Uravuga uti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndamanura umuriro ukongora w'umwuka w'Imana mu ngingo z'umubiri wanjye. Uti ndamenagura ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu Kristo, kuva mu mutwe wanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye. Uti ndamenagura izi mbaraga. Uti ndarimbura ibi birwara byamfashe mpiri. Uti ndarimbura ibirwara by'ibitererano. Uti ndarimbura ibicaniro bizira binteza indwara. Uti ndamenagura ba nyirabyo babikorera bakabikoresha bantera. Uti ndamenagura izo mbaraga zawo. Uti umubiri wanjye ntushyikirwa n'indwara z'ikuzimu n'indwara z'intererano. Uti mu izina rya Yesu mbohoke. Oh, haleluya, oh, haleluya. Mu izina rya Yesu tubohoke. Noneho ku nshuro ya nyuma turaza kuba tuvuga n'amazina y'indwara runaka, izo twumva tuzi zadufata, izo dukeka, izo tubona zikunze kutwibasira, hanyuma tuzirimburane na ba nyirazo. Haleluya. Uraba uvuga uti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Uti ndamenagura Mu izina rya Yesu Kristo, izi ndwara z'intererano, uti ndamanura umuriro, ndamanura umuriro kuva mu mutwe wanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye. Haleluya! Uti ndamanura umuriro, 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 umuriro. Haleluya! Uti ndamanura umuriro. Haleluya! Umuriro, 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 umuriro w'umwuka w'Imana ugendagenda mu ngingo z'umubiri wawe, umenagura ibitero ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu. Amadiyabete amenagurwe, ashirire, asohoke mu mibiri yacu. Ama hypertension amenagurwe, asohorwe mu mibiri yacu. Za goutte, za arthrite, za rhumatisme, za autism, ibyo byose bimenagurwe mu izina rya Yesu. Ibisazi bimenagurwe, kuvunagurika, paralysie, ubumuga mu ngingo, mu magufa, mu misokoro, aho hose hanyura umuriro w'umwuka w'Imana. Turacyamenagura ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu. Igicuri, ibifata amaso, ibirwara bifata amaso, ibirwara bifata amatwi, ibirwara bifata ururimi, ibirwara bifata amenyo, ibirwara bifata mu muhogo, imyingo, imigongo, ibirwara bifata imigongo, turabimenagura bikongorwe n'umuriro ukongora w'umwuka wera. Turavuga ngo indwara z'intererano turazimenagurana na ba nyir'ukuziduterereza, umuriro w'Imana ubakongore. Ibirwara bifata mu gatuza, ibirwa nka za bronchite, asima, ama sinusite, n'ibindi byose bifata mu buhumekero, nibimenagurwe mu izina rya Kirisito. Tugifashe ku mitwe yacu, umuriro w'umwuka w'Imana nukora isuku mu ngingo z'imibiri yacu, turushaho kubohorwa nonaha mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasenga cyane mvuga ngo umuriro w'umwuka w'Imana utujagajaga, umenagurwe, umenagure imbaraga zose z'umwijima. Haleluya! Ibyo birwara bidufata mpiri, abarwara igifu, abarwara amara, abarwara umwijima, abarwara pancreas, abarwara uruhago, impyiko, turamenagura ibyo birwara byose by'ibitererano mu izina rya Yesu. Za hémorroïdes, turamenagura ibyo birwara by'ibitererano mu izina rya Yesu. Abarwara ibirwara ku ruhu, turamenagura ibyo birwara by'ibitererano mu izina rya Yesu Kirisito. Umuriro ukongora umwuka w'Imana umenagura ibi birwara by'ikuzimu. Ehehe! Turarimbura abafite ama allergies atandukanye, yaba ari ama allergies yo ku ruhu, yaba ari ama allergies y'ibyo bariye, yaba ari ama allergies y'ibyo bambaye, ama allergies y'ibyo bihumuriza, ama allergies yose turamenagura mu izina rya Yesu. Ibyo birwara by'ibitererano turabikongoresha umuriro umwuka w'Imana. Tugifashe ku mitwe yacu, umuriro ukongora n'ujagajaga imibiri yacu mu izina rya Yesu. Haleluya! Tubohorwe nonaha mu izina rya Yesu. Haleluya! Ehe, turamenagura ama infection mu moko yayo yose mu izina rya Yesu. Abarwayi bitwara mu moko yayo byose, ibigenda mu maraso by'ibitererano turabimenagura. Ibyo bitwara ibigenda mu myanya y'ibanga by'ibitererano turabimenagura mu izina rya Yesu. Ibirwara by'ibitererano turabimenaguza umuriro ukongora umwuka w'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Ntihagire ikirwara kidufata. Turasoza umwaka turi bazima, turambuka undi turi bazima. Ingingo z'imibiri yacu ntabwo zitwara ibirwara, zitwara icyubahiro cy'Imana. Zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, turavuga ngo ingingo z'imibiri yacu, oh haleluya, ntabwo zikorera indwara, ahubwo zikorera icyubahiro cy'Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Oh Mwami w'aba, turavuga ngo icyitwa indwara cyose cy'igitererano turakimenaguza umuriro ukongora mwuka w'Imana. Dufashe ku mitwe yacu, umuriro w'umwuka w'Imana ujagajaga ingingo z'imibiri yacu, menagura mu izina rya Yesu Kirisito icyatwishagamo cy'ikirwara cy'igitererano mu izina rya Yesu. Ibyo bicaniro bizira turabiryoherezaho inkuba, turabisandazanya na ba nyirabyo, bamenagurwe tureba mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Oh haleluya! Mu izina rya Yesu tubahorwe cyane. Oh haleluya! Mu izina ryawe ryera Mwami turagushima. Icyitwa indwara cy'intererano cyose, oh kimenagurwe, tubohorwe. Oh haleluya! Oh haleluya! Ibicaniro bizira. Bimenagurwe. Abarwaye za sida z'intererano, abarwaye ibituntu, abarwaye kudahumeka, abarwaye uruhu, abarwaye imisatsi, buri kintu cyose cyari cyaraduhagurukiye kimenagurwe mu izina rya Yesu Kristo. Umuriro w'umwuka w'Imana utunyuremo, umenagura imbaraga zose z'intererano. Haleluya. Ibyo birwara by'ibitererano birimburwe, uko tubisohora mu mibiri yacu nako tubisohora mu mago yacu mu izina rya Yesu. Haleluya. Tubahorwe, igitererano ntikikadushyikire, kijye gihura n'ukuboko gukomeye kw'Imana, kukimenagure, kugihindura umwanda mu izina rya Yesu. Turagushima Nyakubahwa kuri Imana y'inyambaraga kandi kuri Imana y'inyamaboko, izina rye nirihimbazwe. Oh, haleluya, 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 haleluya. Satani atsindwe, abamukorera batsindwe, ibyo bicaniro bisandare tureba, imibiri yacu ibe mizima, ibe mitaraga. Haleluya. Mu izina rya Yesu ndavuga ngo umubiri wawe ube mutaraga mu izina rya Yesu. Izina ry'Imana yacu rishyirwe hejuru. Haleluya, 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 amen. Imana yacu niyamamare cyane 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 cyane, ishyirwe hejuru cyane. Haleluya. Ibyari ibitero rero bigushyiraho indwara bimenagurwe mu izina rya Yesu. Reka turebe ubuhamya bwanyu gatoya, hanyuma mbabwire ahandi hantu dukora. Haleluya. Ubuhamya bwanyu rero nyuma yo gusenga tumenagura dusohora indwara z'intererano, twagira ngo turebe rero ubuhamya bwawe. Haleluya. Turebe ubuhamya bwawe. Haleluya. Twagira ngo turebe rero ubuhamya bwawe. Haleluya, haleluya. Hanyuma ndakubwira ahandi hantu dukora. Haleluya. Turakubwira rero ahandi hantu dukora, ariko mbere yaho turashaka kwakira ubuhamya bwawe. Imana yacu rero nisingizwe cyane kandi niyamamare muri byose. Haleluya. Kugira neza kw'Imana yacu gukomeze kudutwikira icyitwa indwara y'intererano cyose ikimenagurwe tureba, tube amahoro. Haleluya. Reka rero turebe ubuhamya bwanyu, mubwandike vuba vuba kugira ngo tubusome, hanyuma rero dukomeze dusengaho gatoya. Hari umuntu wanditse ngo dusohora indwara ngize iseseme ndamokorwa ndacira. Oh wow. Imana yacu rero ikomeze kubohore. Ugomba gusoza umwaka uri mutaraga, ukinjira mu wundi uri mutaraga. Haleluya. Yaruvuze ngo, hari uwanditse aravuga ngo dusenye indwara z'intererano, buri ndwara twaturaga nayuraga cyane. Imana ishimwe. Ibyo birwara bikomeze kugusohokamo, ibyo byuka bisohoke bigushiremo mu izina rya Yesu. Imana yacu rero niyo kwiringirwa cyane. Haleluya. Kandi Imana yacu ikomeze ishyirwe hejuru, icyitwa indwara cyose kikurekure, igitero cyose cy'abagome kiza kiyita indwara kimenagurwe cyane. Haleluya. Kandi gitumuke, usoze umwaka uri mutaraga. Rwanditse ati Pastor dusenga tumenagura indwara ntuzimibi, sohora amazi mu mazuru nk'ibicurane kandi ntabirwaye. Ibi nibitumuke mu izina rya Yesu. Ubwonko bwawe tubwambuye shitani, turamenagura indwara yose y'intererano bateje ubwonko bwawe mu izina rya Yesu. Uba amahoro mu izina rya Yesu. Hari uvuze ngo pasita ngo turimo gusenga ngize se minisereri nyinshi, hoka ibyo bitero by'ibitererano ntibigushyikire, ntibigufatishe mu izina rya Yesu. Aha turagushinganisha amaraso Yesu Kristo. Undi ati dusohoye indwara z'intererano, ndayura cyane n'amarira araza, no mu kuguru k'imoso mu gatsinsino hari gusohokamo umwuka. Bohoka nawe mu izina rya Yesu. Turagushinganisha mu maraso Yesu Kristo, ntazagire igifata ubuzima bwawe, ntazagire ikivuna amagufa ya mu izina rya Yesu. Imana yacu rero irakomeye kandi Imana yacu irahambaye. Haleluya! Ubuntu bw'Imana bukomeze kutubaho, dukira, tubohoka. Hari uvuze ngo ubwo twasenyaga indwara nababaye mu nda yo hasi, maze nsohora gaze, hanyuma ndayura amarira ara. Bohoke mu izina rya Yesu, ntagire ikirwara kiguherana. Umwaka urangiza uri mutaraga mwene da. Twambuka umwaka rero turi bataraga. Haleluya! Tukwatuyeho gukira no kubohoka. Aha rero cya kiganza cyawe cy'iburyo rero, haleluya, ndashaka ko nonaha rero nanone tugikoresha. Haleluya, haleluya. Abagiye baduha rero testimonies, Imana ibaha umugisha. Ndabona hari undi wanditse aravuze ngo dusenga numvise mu mutwe mpambutse, mu mazuru mpumeka neza binyoroheye, ndashima Imana kuko maze numva ubwonko maze igihe numva ubwonko buremerewe. Imana yacu rero ihabwa icyubahiro ku bwawe mwene data. Haleluya! Yesu agira neza, Yesu arakomeye, ni ukuri. Ubuntu bwa Kristo bukomeza kudutwikira. Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu rero ishyirwe hejuru. Fata cya kiganza cyawe twasengeye cy'iburyo, ugikoze mu gatuza kawe. Mu gatuza kawe uhakoze ikiganza cy'iburyo, ariko use n'uhakoza imitwe y'intoki mu gatuza kawe, cyane cyane hariya hagati y'amabere yawe. Mu gatuza hagati y'amabere uhashinge intoki, imitwe y'intoki z'ikiganza cyawe cy'iburyo. Ndabara gatatu, dukande nk'inshuro eshatu, dukande nk'inshuro eshatu. 1, 2, 3. Kanda, kanda cyane, kanda cyane. Uravuga uti ndinjiza umuriro w'umwuka w'Imana mu mubiri wanjye. Kanda cyane, kanda cyane mu gatuza kawe, uti ndinjiza umuriro w'umwuka w'Imana umeze nka bombe iturikana ikintu cyose cy'igitero cy'ikuzimu cyari kindiho. Iyo ni inshuro ya mbere, reka uruhumekeho gatoya. Ngaho zamura umwuka cyane use n'uwiruhutsa, zamura umwuka cyane use n'uwiruhutsa. Ibyo turabirangije rero. Ongera ukande nanone bwa kabiri, ndakubwira ko dukanda inshuro eshatu. Ongera ukande 1, 2, 3. Kanda cyane hariya mu gatuza kawe, cyane cyane mu gatuza kawe, kanda cyane imitwe y'intoki, hanyuma ukande cyane mu gatuza kawe. Icya kabiri uravuga uti ndohereza umuriro w'umwuka w'Imana umeze nka bombe iturikana buri kintu cyose cy'igitererano cyishe mu mubiri wanjye. Uranyumva? Uti gituragurike mu izina rya Yesu. Kanda cyane, kanda cyane, uti gituragurike mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Rekura, uzamura umwuka kwa kundi wasipira umwuka use n'uwiruhutsa. Zamura umwuka mwinshi muri wowe use n'uwiruhutsa. Hanyuma wa muriro w'Imana twereje umeze nka bombe uhita ukwira mu ngingo rero z'umubiri wawe, ugaturitsa buri kintu cyose cyari cyihishe muri wowe. Icya gatatu, inshuro ya gatatu rero nanone uracyakoresha intoki zawe hariya mu gatuza, urakanda cyane nanone, ndabara gatatu, kande cyane. Noneho turaba tumena agatuza k'umugome, k'umunyabicaniro uguterereza indwara. 1, 2, 3. Kanda cyane, kanda cyane, kanda cyane, kanda cyane. Uti ndamena agatuza k'umunyabicaniro bizira wajya gunterereza ibirwara muri izi mpera z'umwaka. Uti ndamenagura agatuza k'umugome, uti ndamenagura agatuza k'umunyabicaniro. Wajyaga unterereza ibirwara mu mpera z'umwaka, utsinda menagura agatuza k'umunyabicano, ukande cyane mu gatuza kabo, utinda menagura agatuza, utinda bomora agatuza k'umunyabicaniro ugenza ubuzima bwanjye, utinda menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uti mbohoke mu izina rya Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, oh, haleluya, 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 oh, haleluya, oh, haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ihimbazwe. Oh, haleluya. Dusigaje gukora ahandi hantu hamwe, ariko mbere yuko tuhakora ndagira ngo utubwire uko bikugendekeye gatoya. Dusigaye gukora ahandi hantu hamwe, hamwe tukareba, turimo tumenagura rero ibyo birwara. Duhe ubuhamya bwawe turebe, andika ubuhamya bwawe turebe uko bikugendekeye, hanyuma niturangiza nkubwire ahandi hantu dukoza ikiganza. Haleluya. Bene data, ijambo nabasomeye muri Yesaya 53:5 riragaragaza ko dufite uburenganzira bwo gukira. Uranyumva neza? Yes. Yesu yatwaye indwara zacu. Yesu yatwaye rero indwara zacu ku musaraba. Ntabwo rero ugomba kubaho urwaragurika. Reka ntabwo byemewe. Hari uwanditse ngo jye wagira ngo harimo icumu. Rishinguremo dia, rishinguremo cyane rwose. Undi ati mpise nkorora ndayura numva ncitse intege. Bohoka, ibigushika umutima turabimenagura. Ndumva ngo hari imbaraga zigushika umutima. Cuko kuboko kugushikanuza mu mutima, gutemesha inkota y'umuriro w'Imana. Iravuba vuba mu gihe ngisoma message. Undi ati dusenga ndayuye ndanarira nishimagura ku zuru. Bohoka. Undi ati dusenga dufashe mu gatuza ndinanuye cyane ndayura numva ncitse intege ngira isereri. Bohorwa nawe mu izina rya Yesu. Undi ati dusoje kumenagura ndayuye cyane turamena. Ongera ukore mu gatuza ngo namena agatuza k'umugome. Oya, ukoreshe vocabulaire ivuga kubomora, uti ndabomora agatuza k'umugome ungendaho. Undi ati dukora mu gatuza ndayuye cyane. Bohoka. Undi ati tumenagura agatuza k'umugome inshuro zose ndayuye, ibyo byuka ntibigusohokemo nawe. Uti nsoyega. Undi ati nsoye gaze ndibwa ukuboko kw'iburyo. Bohoka. Undi ati ndumva nahashima, subizamo ikiganza cyawe umenagure, ukore iyo operation nanone nka rimwe. Undi ati tumenagura agatuza k'umugome numvise meze nk'uremerewe mu gatuza. Ongera ushyiremo ikiganza urangize usoze operation neza. Haleluya. Imana yacu rero nishyirwe hejuru cyane. Imana yacu niyamamare cyane. Haleluya. Imana yacu nishyirwe hejuru cyane, kandi Imana yacu niyamamare cyane. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Imana yacu nishyirwe hejuru. Turacyasenga Imana rero mu gihe abantu bacyandika ubuhamya bwabo, turafata ikiganza cyacu. Reka manze usome ino message, wenda yaje kasi nayibonye. Ngo mbabaye mu gahanga hejuru y'amaso harokerwa, hanyuma numva mu itako ry'iburyo risa naho rikutse kugeza mu kirenge. Ni ibirimo bisohoka, bireke bisohoke bitumuke. Fata ikiganza cyawe rero, ukoze ku nda yawe imbere hari umukondo, use ushinge intoki zawe usa n'uzengurutsa umukondo wawe. Oh my God. Rero fata cya kiganza cyawe twasengeye. Oh haleluya. Hanyuma uduse na bazengurutse umukondo, hanyuma turatera nka gatatu naho tumenagure ibitererano. Urumva tugeze ku mukondo, hariya ku mukondo. Shyiraho ikiganza cyawe vuba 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 vuba. Ndabara gatatu dutere, uti 1 2 3. Kanda cyane, kanda cyane, uti ndamena ibirwara by'ibiti. By'itererano, uti ndabimenaguza inkongi y'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu. Ubwo ni ubwa mbere. Kanda cyane bwa kabiri, uti ndamenagura ibirwara by'ibitererano mu izina rya Yesu Kristo, uti bimenagurwe. Kanda cyane aho ngaho ku mukondo, uti ndamenagura ibyo bitero by'ibitererano, ibyo birwara by'ibitererano, uti ndabirandura mu ngingo z'umubiri wanjye byose nciye mu nda yanjye. Ubwa gatatu rero turamena inda y'umugome, inda y'umugome uguteza ibyo birwara. Yego Yesu. 1 2 3, uti ndamena inda y'umugome unteza ibyo birwara by'ibitererano, uti ndamena inda y'umugome unteza ibyo birwara by'ibitererano, uti mbohoke mu izina rya Yesu. Ahanyuma ugiye gukora ni munsi y'umukondo gatoya, aho twakwita abadamu bahita ngo ni mu nda yo hasi, mu nda ibyara. Ngaho hakoze intoki zawe, tumenagure nanone. 1 2 3, turatera nka gatatu, uti ndamenagura. Kanda cyane, kanda cyane, uti ndamenagura ibirwara by'ibitererano. Iyo dukoze rero aho ngaho, umuriro wiruka mu rukenyerero, ukiruka mu matako, ukiruka mu rutirigongo, hano hose. Uti ndamenagura ibi birwara by'ibitererano bihunga ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana rero utwinjiremo. Ubwa kabiri, uti ndamenagura mu izina rya Yesu Kristo ibi birwara by'ibitererano biturekure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubwa gatatu rero turavuga ngo turatera umugome uduteza ibyo birwara by'ibitererano. Haleluya. Ngaho 1 2 3, uti ndamena inda y'umugome, uti ndamena umugome, uti ndamena umugome n'imbaraga yakoreshaga, uti zitera zintera ibirwara by'ibitererano, uti nibimenagurwe nawe amenagurwe, njyewe mbohoke mu izina rya Yesu, mba amahoro, mba amahoro, uti mba amahoro mu izina rya Yesu, mba amahoro mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Haleluya. Turi ubuhamya bwanyu nk'abantu batatu byibura vuba vuba. Hari uwanditse ngo turimo gusenga ngize isereri, numva ibinya mu mubiri wose, ubahoke nawe mu izina rya Yesu, umuriro w'Imana ukunyuremo maze ubahoke. Okay, kuri ino operasiyo rero yo gukora mu nda, turebe uko bikugendekeye. Ntabwo watubwiye uko byakugendekeye. Muracyasenga se? Twayirangije kare operasiyo. Oh haleluya, operasiyo twayirangije, turashaka kureba rero ubuhamya bwanyu tugasoza. Oh haleluya, uko bibagendekeye ni gute? Imana yacu rero ishyirwe hejuru cyane, bimenyekane yuko Yesu yikoreye indwara zacu, ko mu mibyimba ye twakize indwara, bigere n'ikuzimu, bigere mu mibiri yacu, bigere ku myuka yacu, twakize indwara. Haleluya. Rero abaduteza indwara ngo twambukane ubumuga ntibongere kubibasha mu izina rya Yesu. Hari uvuze ngo ndabiye cyane, hari uvuze ngo turimo gusenga mu mukondo gize kubabara mu nkehe, sinzi aho babaye. Undi ati turimo dusenga ndamokowe nshaka kuruka, bohoka mu izina rya Yesu Kristo. Aho ukoze ugashaka kuruka, ongera uhakore, utumure uwo mwuka ushiremo, icyo cyuka gishiremo burundu. Haleluya. Imana yacu rero nishyirwe hejuru, Imana yacu niyamamare, isingizwe. Reka dusoreze ahangaha, turongera rero dukore ku mitwe yacu gatoya. Undi ati dusenga numvisha umubiri wose cyane mu birenge hasohokamo umwuka ndanayura, nibigusohokamo ibyo bitero byose by'ikuzimu. Undi ati dusengera mu nda ndayuye cyane ngize isereri, bohoka mu izina rya Yesu. Undi ati ntuze umubi none ndumva nduhutse, gusa ndumva ndemerewe mu gifu, ndetse mu gifu kucyo utahakoze, ngo ndetse numva mu itako ry'iburyo hagendamo ikintu. Aho hose hakore, haba mu gifu hakore, haba mu itako hakore, utumuremo ibyo bintu byihishemo. Haleluya. Undi ati nizeye muri iri sengesho ko uburwayi bwo gusoba buri k'umwana wanjye ufite 14 ans uri ku ishuri abohotse mu izina rya Yesu. Nazo zamusengere diyawe. Uzamukoreho ku gahanga, umusengero umutandukanye n'icyo gitero cy'ikuzimu. Yesu, umushinganisha mu maraso Yesu Kristo, umwambura abazimu b'iwabo. Undi ati mbere tutari twasenga ikiganza cy'iburyo nababaraga mu gatuza ibumoso, ariko mpakojeje icyo kiganza numvise nongeye kugubwa neza. Thank you, Jesus. Imana yacu rero ihabwe icyubahiro. Ongera ukore ku mutwe wawe gatoya, hanyuma tuvuge tuti ubudahangarwa, ubudahangarwa, ubudahangarwa kuri twe. Mu mpera z'umwaka ntihagire ibirwara bidufata mpiri. Kora ku mutwe wawe nanone cya kiganza cy'iburyo, uti mu izina rya Yesu ndamamaza ubudahangarwa ku buzima bwanjye. Uti ndamamaza ubudahangarwa, ibitero by'ikuzimu ntibyongere kumbona, ibitero by'abagome ntibyongere kumbona. Dusoza umwaka, uti nsoza umwaka nambukiranya mu mwaka mushya, uti ibitero by'abadayimoni ntibyongere kumbona, ibitero by'ikuzimu ntibyongere kumbona. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, uti ibitero by'ikuzimu ntibyongere kumbona. Oh haleluya, uti ibitero by'abadayimoni ntibyongere kumbona. Oh haleluya, ubudahangarwa, ubudahangarwa. Oh haleluya, uti ibitero by'umwanzi Satani ntibyongere kumbona. Oh haleluya, haleluya, uti ibitero by'ikuzimu ntibyongere kumbona. Atura rero n'uburinzi, uburinzi nanone, uburinzi ku mutwe wawe, kwa kundi ufashe ku mutwe wawe, uti ndatura uburinzi ku buzima bwanjye. Dusoza umwaka twambukira mu mwaka mushya, uti ndatura uburinzi, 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 abanyabicaniro bizira ntibakongere kunshyikira. Uti ndatura uburinzi, abanyabicaniro bizira ntibakambone, ntibakanshyikire. Uti ndatura uburinzi ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Imana ibahe umugisha. Turasoje. Mwami Yesu, turagushima, turaguha icyubahiro, turakwamamaza, turavuga imirimo yawe, turavuga imbaraga zawe, tuvuze icyubahiro cyawe, izina ryawe nirihimbazwe. Turasabira umugisha buri muntu wese wabonetse muri aya masengesho, umuhe umugisha wo kugubwa neza, abe mutaraga, agubwe neza mu mpande zose z'ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Oh, turakwaturaho umugisha wo kugubwa neza mwene data, dusoza umwaka ubuguwe neza, twambukiranye mu mwaka mushya ubuguwe neza. Haleluya, muri iyi minsi ugubwe neza, mu myaka yo kubaho kwawe Imana igutije ugubwe neza. Haleluya, umubiri wawe ugubwe neza, umwuka wawe ugubwe neza, amarangamutima yawe agubwe neza. Turavuga ngo gubwa neza. Oh haleluya, turagutwikiriza igicu cyo kugubwa neza, turagutwikiriza imbaraga z'Imana. Haleluya, imbaraga z'Imana, turagutwikiriza imbaraga z'Imana, ugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Gubwa neza, gubwa neza mwene data, gubwa neza, gubwa neza, gubwa neza, gubwa neza, gubwa neza. Tuguhesheje umugisha wo kugubwa neza, w'amahoro mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Turacyaguhesha uwo mugisha, turavuga ngo ntugakandagire mu byago, jya ukandagira mu mahoro y'Uwiteka. Amahoro y'Imana kugote iburyo, amahoro y'Imana kugote ibumoso, amahoro y'Imana kugote usenga ugenda, ayiwewe, amahoro y'Imana kugote. Oh haleluya, turavuze ngo amahoro y'Imana nakugote. Oh haleluya, nagutwikire, nabe mu rugo rwawe, nabe mu mishinga, nabe muri business yawe. Oh haleluya, aho ukandagisha ikirenge jya ukandagira mu mahoro y'Imana ishobora byose. Oh haleluya, dore wari umenyereye kujya ukandagira mu mitego ya Satani, oya ubu turabihinduye. Mu mpera z'umwaka ujye ukandagira mu mahoro, aho ukandagisha ikirenge ujye ukandagira mu mahoro. Bene da, aho dukandagisha ikirenge hose tujye dukandagira mu mahoro y'Uwiteka. Oh haleluya, muri izi mpera z'umwaka dore ko Satani yigenje, aho twebwe turatuye tuvuga ngo aho tuzakandagira hose turajya dukandagiza ikirenge cyacu mu mahoro y'Uwiteka. Oh haleluya, Imana yacu rero nisingizwe, nishyirwe hejuru, niyamamare. Oh haleluya, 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 amen, haleluya, amen.